Muraho neza, turabasuhuje nshuti bakunzi ba Jacob Company Limited. Tugiye kubereka ibibanza byiza. Ibibanza byiza biri muri site imiturire cadastre R1 ushobora kubyaza umusaruro. Urabona biri kuri uyu muhanda mwiza munini. Uyu muhanda nubwo ari muri site ni principale uteganijwe gushyirwamo kaburimbo. Rero ibibanza bikora kuri uyu muhanda bikazamuka bigakora no kundi wa city. So ibi ni ibibanza byiza, biri ahantu heza harateretse kandi ni mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gahanga, hano mu kagari ka Rwabutenge neza, iruhande rw'akagari cyangwa se iruhande rw'amashuri, kuko akagari n'amashuri biregeranye, ngira ngo ningira gutya gatoya amashuri muriho murayareba. N'akagari rero kari hano impanda ya mashuri ndetse n'ivuriro byose biri hano kuri aya mashuri. So ibi ni ibibanza by'imari, buri kibanza gifite ubuso 500, ikindi gifite 400. So urumva ni shwadir, urabona ko rwose nta kintu wahanenga. Ni ahantu hateretse neza kandi ku mihanda myiza igendeka, n'imodoka ngufiya zirahagera. Urabona ni ahantu heza. Ibi byose mureba ni bibanza, byinshi byaraguzwe usibye ibyo bisigayemo bya Shwadir, ndiho mbabwira bisigaye ahangaha. So ushaka kuhubaka ushobora kubakira kuri uyu muhanda, uyu nguyu wa Main Road, cyangwa se ukubakira kuwo haruguru wa site, kuko ibibanza bikora ku mihanda ibiri. Ushobora kubakira kuri uyu muhanda cyangwa kubakira kuwo haruguru. Kandi ikindi ni ibanza binini, urumva ikibanza gifite ubuso 500 ushobora kubaka inzu imwe ireba hano kuri uyu muhanda, hanyuma ukubaka n'indi ireba ku muhanda wa ruguru wa city, ibintu bikarushaho kugenda neza. Ahangaha ni muri site ya Kigali Kicukiro Gahanga mu kagari ka Rwabutenge neza, iruhande rw'akagari cyangwa se iruhande rw'ivuriro cyangwa se iruhande rw'amashuri, byose birahangaha ndimo ndabereka. So umuntu uri tayari ntabwo hano hamucika, amaborona arateye, ibintu bimeze neza cyane. Ni muri site y'imiturire kandi ibyangombwa biraboneka, autorisation ziraboneka cyane. Hanyuma ibikorwa remezo byo cyangwa se amafaranga y'ibikorwa remezo iyo twamaze kuyishyura ntago akirwa yishyura, kuko arishyuye, ibintu bimeze neza. Sawa, turabashimiye. Iyi ni Jacob Company Limited mu karere ka Kicukiro, ibibanza byiza bigurishwa amafaranga make ya muri city. Ushaka andi makuru waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0782562843 cyangwa se 0798656715, ubundi ukigurira imari nk'izi. Ciao ciao.